Yes, ndabasuhuje nakumbifuriza kugira ibihe byiza, nakumbifuriza kurindwa n'Imana mwebwe by'umwihariko mwamaze gukanda kuri subscribe, mwebwe mudukurikira, mwebwe mukurikira amakuru yacu, amakuru tubahereza, amakuru agaruka mu gihugu cya Congo, by'umwihariko amakuru yose tugenda tubahereza gatanu kuri gatanu uko bwije n'uko bukereka. Mwese mbabwire ngo ibihe byiza cyane. Aho muherereye hose ntabwo nzi ngo mumeze mute, niba abantu muri mu Rwanda by'umwihariko reka mbasuhuze, abantu muri mu majyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba, uburengerazuba, reka mwese mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Muri rusange amakuru ayo abari menshi, amakuru abari menshi cyane by'umwihariko ari mu gihugu cya Congo, ari mu gihugu cy'u Rwanda. Aya makuru ni tujyana tugahereza neza cyane gatanu kuri gatanu. Rero nawe ndagira ngo tuganire, tuze tuganire ku ntambara ya M23, tuganire ku ntambara ya FARDC, tuganire ku bawazarindi nabonye bari kwigaragaza cyane, bari kwigaragaza neza cyane. Aba ngabo tubaganiraho gatoya cyane, ubwo nimvuga kubaganiraho biraza guhura neza neza no kujya mumbwira, mumpereza ibitekerezo muciye muri komenti. Nanashimiye cyane abantu maze iminsi mumpereza komenti, mumpereza komenti, ibyo ndi kubikunda cyane. Hanyuma rero ikintu tujye kuganiraho ni tujye kuganira kuri operation, hatari operation simusi gaturaganira ku bintu bitatu. Muri aya masaha nabonye hari imodoka ya turikita gute, ikimodoka turikita gute, reka tukite ikimodoka gitwara ibintu runaka, cyarimo kiragenda mu muhanda. Iki kimodoka ku nkuru nabonye aho cyanditswe, cyangwa se imodoka inkuru nabonye cyanditsweho, ni ikimodoka cya M23, byari kuvuga yuko kirimo aba M23 bagera kuri batatu, bane, batanu hafi aho, uko nabonye inkuru yabivugaga. Iki kimodoka rero cyari kirimo kirerekereza mu duce ngo twa Butembo, mu duce ngo turi M23. Hanyuma ikimodoka rero ibigaragara, inkuru yatangajwe, inkuru yasohotse, nuko cyakorewe, ndabyita gute, cyakorewe ambushi n'abawazarendo. Ikimodoka ubu tuvugana cyamaze gushyirwa mu maboko y'abawazarendo, cyane ko uwazarendo cyo ndi amaze kuba yavuga ngo just ikintu ishaka, intego ifite niyo gushyira akadomo kuri M23. Ni ukuvuga abawazarendo si ubwa mbere, si ubwa kabiri bakorewe operasiyo, hatari operasiyo iri gusiga wenda bamwe batawe muri yombi. Kuko ubu tuvugana nk'ubushize nabahaye inkuru zigera kuri eshatu enye zigaragaza abasirikare ba M23 batwikiwe mu modoka. Izo nkuru nagenzi ba cyane kandi mwagiye munazikunda cyane, kubera ko nyine ikintu cyose M23 yakorewe bigaragara ko just ni inzira nziza, cyangwa se ni uburyo bwiza bwo kugaragaza yuko FARDC na wazendo cyangwa se n'abandi bantu bari kurwana kuri leta ya Congo bari gukora. Nabo nyine nkuru mwishimira no kuri ishoro rero mwongere munezerwe abantu mukunda ko M23 yava mu gihugu cya Congo, abantu mwifuza ko FARDC yatsindiye intambara, mwongere munezerwe, mu by'ukuri mwongere munezerwe, nabonye ibintu biri kugenda neza cyane. Kubera ko iyo operasiyo ni operasiyo nyine yasize ubwo numva niba ari imodoka, imodoka yamaze kuba yafatwa na wazarendo. Iyi modoka kandi ntabwo bayifashe yonyine, amakuru hari kuvuga yuko iri kumwe n'abasirikare ba M23, nubwo hari inkuru nabonye iri kuvuga ngo ni batatu, abandi indi kama ngo ni bane. Mu by'ukuri ntabwo turamenya ngo umubare wa nyawo w'abasirikare baguye muri iyi modoka ngo ni uwuhe, ariko iyo nkuru ndaza kuyibahereza, ndaza kuyicamo neza cyane nimugoroba. Ubu rero dushimire cyane abawazendo bakomeje kwigaragaza, bakomeje kwigaragaza neza cyane, bavuga bati twebwe you have to do everything tugira ngo dustopinge cyangwa se duhagarike M23. Mu nkuru yabanje cyangwa se mu nkuru namaze kuba nabahereza, ni inkuru nabonye M23 yatangaza ibintu bikomeye. Mbikubwiye kubera iki? Mbikubwiye kubera ko uyu munsi iyo M23 imaze iminsi ikubitwa cyangwa se imaze iminsi ikorerwa bya furambi, ntago bijya bikunda kubaho, ndetse biranagoye cyane ko wasanga M23 iri kuvuga ngo twakubizwe cyangwa se tumenye nabi ku rugamba. Ntago bijya bikunda kubaho, cyangwa se wenda niba hari umuntu ufite experience wenda ansharing cyangwa asangize, umunsi yigeze yumva cyangwa se yabona M23 ivuga ngo ku murongo w'urugamba twakubizwe byakomeye, umuntu wigeze kuba yabona mbwire. Ku nkuru nabahaye mu gitondo niyo yavugaga ko M23 iri kwemera ko yatsinzwe rushijwe imbaraga na FARDC. Rero ibyo bikorwa byose M23 iri gukorerwa byose bikomeje kwiyongera. Ku munsi washize, ku minsi yashize ejo bundi, nabonye wazarendo bari gusohora amatangazo, nabo bari kugendana murongo wa FARDC, kubera ko munsi FARDC na M23 nibo twari tumaze kumenyera ko bari gusohora amatangazo urukubiro mu busubirizo. Wazarendo nabo rero basohoye amatangazo avuga ko ku munsi w'ejo basohoye amatangazo avuga ko ngo biteguye gushyira akadomo kuri M23. Iyo nkuru niyo tujya kuganira gatoya cyane gatanu kuri gatanu. Nituva kuri iyo nkuru kandi ndaza nkubwire ko muri Congo ingabo za Uganda zihaye kugenzura umujyi wa Butembo. Uganda yagarutse muri Congo, mu magambo make Uganda yagarutse muri Congo. Reka mbisubiremo cyane abantu babyumve, Uganda yasubiye muri Congo. Abantu baraza kwibaza ngo ese byagenze bite, Uganda ko yari yarakuye mu gihugu cya Congo, Uganda ko abantu tutayikeneye mu gihugu cya Congo, Uganda yasubiye gute mu gihugu cya Congo? Noneho n'ikirenze kinatwika ni ukuba noneho ingabo za Uganda zatangiye no kugenzura umujyi wa Butembo.
muraza kwibaza ubwo muraza byose mwari bubwira abagande ubuntu muraza kubimbira muri comment nkaho ari giye wabiteye nge nababwiye ngo ikintu mba mfite kubabwira just I have to come and tell you any stories accordingly ntagende gukintu runaka nitaye ngo iraza ko babaza kobera ko buri munsi mubona ko mbabwira inkuru harabanezerwa n'ababara atugarutse ku ruhande rwa Uganda murabizi minsi yashize Uganda yigize gushinzwa gufasha M23 ndetse kandi nayo ubwayo iranabyemera iri fiyeri yabyo iranabyemera avuga ngo twebwe we have to support M23 labors dufite gusupporting M23 ari naho bajye bavuga ngo Kisekedi kubera iki atajya mu biganiro na M23 ahubwo njye ngajyubwanira no Rwanda kubera iki ataganira na M23 no kuvuga ibikorwa byose Uganda yagiye ikora byagaragazaga ko Uganda isupporting M23 Abwa mbere bijya gutangira babanje mu buryo bwo kwiyerurutsa bwo kwiyoberanya kuri FRDC ariko nko muzi FRDC babigoye kugira ngo uyiyoberanyeho bakagenda bakiyoberanya bakuvuga bati twebwe reka tubagurisha intwaro reka tubereka ko turi kumwe ibi ngibi biraza kuba inzira nziza simusigaye kugira ngo twigarure ibimwe bice bimwe muri Kongo cyangwa se natwe tugira ijambo muri Kongo nituza kugira ijambo muri Kongo biraza kuduha inzira metode nziza yo kugera kuri ADF ADF ndabutse ni wa mutwe ukorera muri Kongo ariko uhangana ubutyanse urwanya ubutegetsi bwa Uganda. Bo rero baravuze ngo reka du trying uburyo bwose bushoboka bwaza tugeza kuri ADF. Ni cyaje wagiye ubona batangira kuvuga ngo Uganda yasinyanye amasezerano na Kongo mu fatanye bwa gisirikare, Uganda yohereza imodoka by'intambara muri Kongo. Ibyo byose bikoraga just as like automatic kugira ngo ndabyita gute kugira ngo biyerekane ko bari kumwe na Kongo mu ntambara barimo ariko muri bake bakabikora mu buryo kugira ngo biyoberanye abenshi bino mwagenaga mpereza komite bumbwe bati Museveni egare hanyuma rero ni inkuru y'agahinda ni inkuru y'akababaro tujyungana ku bintu bigera kuri bitatu ubu tuvugana right now turaze kuganira ku kintu bita operation karundura operation karahabutaka operation yaguye mu modoka ya M23 bikaza gutuma inatwikwa harimo n'ishinja mbona bakunda kunyandikira ngo ese ngo buri munsi ngo imodoka yose ngo iba yatwitswe ngo ni M23 si ntago bari M23 ariko icyo nyisubize cyo nyiveho imodoka yose iba yatwitswe ntago iba ari ya M23 kimwe nuko kandi umunsi wose M23 yatwikiye umodoka cyangwa se yatwikiye umazu cyangwa se yakorewe operation runaka ntabwo nzareka kuza kubabwira nzaza mbibabwire nyina bo bizababaza muzihangane abo bizashimisha bizabanezeza ariko ndabizi ko there some people hari abantu benshi inkuru nk'izineza kandi kuko nibyo kubera ko M23 uyu munsi ntabwo ikenewe mu gihugu cya Kongo hari umuntu n'abanye nabonye babinyandikiye ntabwo M23 ikenewe mu bihugu mu gihugu cya Kongo hakenewe FRDC akenewe Wazalendo hakenewe n'abandi bakeya nk'ubu uyu munsi kuba nera kurezi ingabo z'igihugu cy'Uburundi ziri mu gihugu cya Kongo ntago bikwiriye kubera ko izi ngabo zose ziri mu gihugu cya Kongo kubera M23 niyo mpamvu rero M23 teremutse yavuye ntabwo byaba ari bibi ubwo rero tujye kuvuga kuri iyi modoka aho gatoya nituva kuri iyi modoka cyane turahita twerekeza ku mirwano yo kumugoroba imirwano yasize M23 yirukanwa mu duce twinshi n'ubwa mbere kuva nabona iyi ntambara kuva natangira gukurikira intambara mu gihugu cya Kongo n'ubwa mbere mbonye M23 yirukanywe mu duce twinshi mu gihe kimwe cyangwa se reka mvuge mu mirwano imwe n'ubwa mbere bayi kuri M23 hanyuma rero nituva kuri iyo nkuru tukaza kwitotora neza cyane cyane gatanu kuri gatanu ndaza no kubwire ko nanakubwire ko hari ibikomeje kwibazwa kubiraza kuva mu nama yabereye i Rwanda murangora mu gihe kandi imyanzuro yose ikomeje ifatirwa murangora i Rwanda kugeza uyu munsi nta numwe urubahirizwa abantu rero bakomeza kwibaza ngo iyi myanzuro cyangwa se inama noneho uyu munsi rero nawe iraza kwanzura iki ubwo rero nabyo turaje tubiganiraho nabonye hari inkuru yasohotse abantu bakomeje kubyibazaho bakomeje kuganira avuga bati ese biraza kurangira gute no biraza kugenda gute ese M23 imyanzuro yindi yaba yafatiwe ese ubushize ko yavuze ngo ntago izakurikiza ibyavuye mu myanzuro yafatiwe i Rwanda itarayitabiriye hanyuma uyu munsi none kandi ko itayitabiriye ho biraza kugenda bite ubwo nabyo turaje tubiganiraho nabyo ntarugo turaza kubisiga ubwo mukomeze mugumane natwe hanyuma rero tujye nta gutinda ukibona ifoto iri kuri video ukibona thumbnail ukibona video ukibona nako gatwiti karimo uhita abenshi bahita batekereza ni ibiki byabaye gusa ku muntu ubasha kumva icyongereza yasoma ako gatwiti karimo yatamenya ni iki cyabaye ni ukuvuga mu gitondo cyo kuri uyu munsi imirwano iba yatangiye kuba nk'uko bisanzwe gusa
nkuko bisanzwe ntaga abantu babazi ngo ese uyu munsi biraza kurangira gute M23 se byaza kuri burwane bisanzwe ikaza gufata agace hanyuma se kandi FARDC yaza kuri kuri bukore ama operation nkuko bisanzwe abantu benshi nuko baba bari kwibaza none kandi abandi bakibaza ngo se M23 yo iraza kuri bwirwane nkuko imaze imisi bivuga hanyuma se kandi abaturage ba Kongo hari ikintu gishashya kindi baraza gutangaza kubera ko hari ubwo tujye twicara dukumva ngo M23 yatewe n'abaturage ba Kongo cyangwa se M23 abaturage runaka bagize gutya bihuza bubwa bavuga bati reka tugende dukora intambara reka tugende kwirukana M23 none uyu munsi abantu bese bahuye sibaza ngo ese uyu munsi biraza kugenda gute hanyuma rero nta kindi nje kukubwira iyi ni imodoka yaririmo aba M23 iyi operation nta mandi bayikoze abantu bese maze imisi bumve inkuru mbabwira ama operation bakomba gatabatekereza FARDC kandi koko ubona muri iyi minsi ama operation mesha rekorwa na FARDC ariko kuri isho ntagari ko byagenze kobere ku imodoka muri kubona ubu ngubu yatwitswe naba wazarendo ubu tuvugana bakoze ambushi bakoze niyo yaje kugwa imodoka yaba M23 nubwo nari nawo ntago turamenya ngo ese iyi modoka yaguyemo aba M23 bangahe twite kunivuga rero Twitter iravuga ngo iri mu gifaransa n'abandi ndaza kugerageza mbigasonere ku buryo mu byumva imodoka iri mu bwoko bwa Dina yari irimo abagande iri ku muhanda urukumva iri ku muhanda irimo abagande ingabo za abagande UPDF ndetse na M23 iyi modoka yaguye muri ambushi ya wazarendo kuri uyu munsi washize ku isaha isa 8 za ubwo 8 PM no kuvuga ni saha y'igica munsi kuri Cengerero Cabingo iyi nkuru ninge muntu wa mbere uyitangaje mu bantu ba mbere nkuko mibona rero mbo ifoto nayo yeretse kugira ngo muze kuyibona neza ni imodoka biragaragara nyine mu bwoko bwa Dina nko maze kubasomera iyo tweet ivuga iri mu bwoko bwa Dina wenda ikiro tari bumenye ntituramenye ngo ese imodoka yarimo aba M23 bangahe yarimo aba UPDF bangahe ese harabakomeretse ese bakomeretse baba ari hehe ubwo byose nibyo turaza gukurikirana atukareba ama operasiye komeje gukorwa none kandi reka miteniruka mite nkubwira ko mu mirwano yabaye ku mugoroba kuri uyu munsi washize aho yasakirenje ingabo z'umutwa M23 n'ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iyobowe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi mu duce two muri teritwari rya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru byarangiye M23 yirukanwe mu duce tumwe na tumwe ndetse kandi twishi bwa mbere mu mateka kuva intambara yatangira hagati y'izi ngabo zombi amakuru yatangajwe kuva ku munsi w'ejo hashize avuga ko ihuriro ry'ingabo za RDC ryagabye ibitero akahatuwe cyane na M23 ndetse kandi mu birindiro bya Aria Sefreve Kongo nyine bihereriye muri Masisi iyi mirwano kandi irimo kuba mu gihe Rwanda muri Angola hari kubera ibiganiro bya hanini bigamije gushakira amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bihuriyemo n'abategetsi b'u Rwanda ndetse n'aba Repubulika Demokarasi ya Kongo ku buhuza bwa Joao Lourenco perezida wa Angola kuri inshuro Ubushize baherukayo hari raporo yasohoye n'umuryango wa Aroni ivuga ko u Rwanda na Kongo bemeranyije agahenge. Iyi ni raporo yanenzwe cyane na Leta y'u Rwanda ivuga ko agahenge kemeranyijwe hagati y'ingabo zihanganye atari hagati y'u Rwanda na Kongo. Ubwo bite bisobanuka wenda abantu bigize ko nizo nkuru wenda bisobanuke niba warigize ubona ahantu havuga ngo u Rwanda na Kongo bemeranyije agahenge aho ngaho bisobanuke ntabwo ari u Rwanda na Kongo ahubwo ni Kongo na M23 kubera ko u Rwanda na Kongo ntago bari mu ntambara ntago bakemeranyije agahenge batari mu ntambara ahubwo intambara irimo M23 ndetse na FARDC ubwo aho naho bisobanuke hanyuma rero iyi mirwano yarimo kuba n'ubundi i Rwanda hari inama none kandi imirwano ikomeje kuba mu gihe impande zihanganye ziri mu gihe cy'agahenge kari kasibwe mu biganiro biheruka kubera i Rwanda mu mpera z'ukwezi gushize ku itariki 30 ukagomba gutangira ku itariki nyine z'ukwezi kwa 8 mwaka 2024 akagahenge nako muribuka ibyako akagahenge nako muribuka ko niko gahenge M23 nako yahuriyemo n'urufa gusenya Rero muri iyi mirwano ikomeje kuba mu gihe cy'agahenge kuri uyu wa gatatu n'ubundi ngabo ziyobowe na Meja General Sultani Makenga ubwo ni M23 zirukanwe mu duce turimwo Rukopfu
Kisuma na hitwa Bufaransa cyakoze ngo munyengero z'utuduce ziracyagenzurwa none kandi n'ingabo zo ku ruhande rwa leta ya Kongo ku rundi ruhande kandi iyi mirwano yaguhima abasirikare ba M23 bari kubarirwa muri batatu mu gihe bagera kuri 20 bakomeretse ndetse kandi bamwe muri bo bakomeretse bikabije ibi byatumye abaturage benshi bongeye guhunga ndetse kandi bekavugwa ko abari guhungira ahitwa muri Kaniro muri Katare agace ka Kaniro kandi karacyagenzurwa n'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo ndetse na Katare utwo duce tubiri twose durungongeramo abaturage nanone kandi aya makuru dukesha abaturiye muri ibyo bice muri Masisi asoza avuga ko ingabo z'umutwe wa M23 ziri kwihuta zigengeza ngo guhungira muri Masisi ariko hangana no guhungira ubwa Mukigunda muri ahitwa izone nyuma yuko ariko agace kare gasigaye ni mu gihe utundi duce twose turigize iyi teritwari hafi ya twose turi kugenzurwa n'ingabo za Perezida Felix Antoine Tshisekedi ubwo ni FARDC nicyumvikana ubu tuvugana rero nawe M23 ho ntago nabona uko bisobanura ntago nabona uko bivuga iri kotswa igitutu bikomeye cyane tunabwira ingabo za Perezida Francis Antoine Tshisekedi tuzibwira ngo congratulations zikomeze zikomeze aho ngaho zikomeze ku Rwanda ku baturage zikomeze igerageze irebe ko byibura umutekano n'amahoro mu gihugu cya Kongo yagaruka cyangwa se M23 yakirukana kubera ko nicyo bashaka n'abasirikare ni special force mbere yuko bajya gushaka izindi mbaraga handi bagomba bubwa bukumanze bakishakamo imbaraga za gisirikare cyane ko Perezida Tshisekedi ubwe yivugiye ngo iyi ntambara igomba kuzakemuka mu buryo bwa politique pana uburyo bwa diplomasi nanone kandi hakomeje kwibazwa ikizava mu biganiro bizabera muri Angola mu gihe M23 ikomeje guhomba uduce twinshi twa Masisi ahanga ababyibaza abici nabo muri M23 mu gihe ibiganiro bigeze ku munsi wabyo rero wa kabiri bigamije kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Republika Demokarasi ya Kongo biri kubera i Rwanda muri Angola hagati y'u Rwanda ndetse na Kongo umutwe w'inyeshyamba wa M23 icyo nakubwira ukomeje kwirukanwa mu bice bikomeye byo muri Kivu ya Majyaruguru nyuma y'amasaha atari make mu rugamba rukomeye rwasakiranyije inyeshyamba n'ihuriro ry'imitwe y'ingamba zirwana y'urugamba zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo ejo inyeshyamba za M23 zavanywe mu duswe twa Niro Rikopfi Bufaransa niteme rya Kisuma muri territoire ya Masisi wundi muri Masisi no mazi imisi rwambikanira uko kwirukanwa utuduce two muri kwirukanwa nyine muri utuduce twose two muri Masisi kwa M23 mu rugamba ruhuriwemo n'imitwe yitwaje intwaro ikigibona leta izwi ku zina rya Wazerendo birototera akugira gutye kukomeza kwirukanwa bya Burundi muri Masisi yose nikaba abantu bari komeza bivuga nkuko amakuru aturuka muri byo bice kandi byabirimo imirwano abitangaza iyi mirwano yahitanye abantu batatu abandi barenga 2022 barakomereka ndetse kandi iyi mibare ni yagateganye ishobora kuzama nkuko bitangazwa na societe civile umujyi munini wa Kaniro kandi ukomeje kugenzurwa n'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo na Wazalendo kuva mu gitondo cyo kuri uyu munsi ngo ibintu byari byifashe neza muri ako gace nkuko amakuru aturuka muri byo bice abitangaza biravugwa ko kandi abaturage benshi bahunze berekeza muri Kaniro na Katare nanone kandi ngo inyeshyamba za M23 zirihuta zigerageza kureba ko zahunga zicyase zakiza amagara yazo ni nyuma yuko kandi ni nyuma yo kwirukanwa mu duce tunini dutandukanye tw'umujyi wa Kikuvo muri teritwari ya Rubero ngayo nguko nuko byifashe hagati y'intambara ya M23 ndetse na FARDC icyo nakubwira mu magambo make M23 ikomeje kwamburwa uduce dutandukanye yirukanwa n'umutundi kwa kundi yagendaga yivugisha ngo izafata Goma izafata nanaha ibyo ngibyo byo bisigaye ari imigani idashoboka ni imigani itari gushoboka ubwo abantu mwatekereza ngo M23 justice izafata duce tunutu ayo ngo mukomeze kwihangana nyine hanyuma rero iyi ni operation na ninje kubabwira operation yakozwe na Wazendo yagwemo abasirikare ba M23 ubwo ibindi byo turaza kumeza tugenzure turebe ukuntu biraza kugenda nakubwira ko kandi Lena utuvugana hamaze kuba hatangazwa ko ibiteye ubwo biri kubera kuri M23 cyane ko muri gitondo namaze kubahereza inkuru ya mbere ngayo ngo ndabashimiye abari mu gihugu cya Kongo mukomeze kugirwa ingaruka n'intambara mukomeze kwihangana one day intambara izarangira kandi turabizi neza ko intambara izarangira dukomeze kubasengera kugira ngo intambara irangire ntago bizagoma gutyo ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza ikirenze kuri ibyo no kubabwira ngo je t'aime beaucoup ndabakunda cyane abari muri Kongo ndetse n'ahandi mukomeze kugira ibihe byiza assistance ndetse n'ibihe byiza bye bye.